Amanya gange mbafita Bosco Karugendo okola ki sika binyebwa mbere nge ntungo soya muri mu gundo ngumaze imyaka 9 cyetagisa ngo gura sepiki sigiri karayi ibibo kare no funo umuntu ngabimanyi nakwigiriza bwe babisika no bisika no utandika kubitambuza ubisere byo natangira sente tano gwari mu twalo gumu capital si nyinji ino capital ya mtwalo nga mukaga muri mu gundo kusobora kumbesa wo mu Kampala funa mu cyakuriya pangisa ku nyumba yindabira ne ku bantu bange imbere nge nzigura mu kisenyi mara kuzifumba ko bezimara okujja nziteka mu buto ninzisika urumara kuzisika cyaka umunyo niziwora ninzi parking nga bumara ku parking Vera vun parking am bugula muchikubo. Kana kalolo akavuno kwinkumesa tu arumwe bibiriru samvu gobutyo. Ntungura yinjugura mu kisenyi. Yobaze kare binyego nsobora kugija mu nsunga kakaga. Abavubuka mbagamba baje bakore bari ko kunbanemo kunonye mirimo kunyome mirimo. Muta kusanga ngo soba binyego na gamba tsi urustofu namu naye usobora kubawo. Usobora gukorera wakawo. Wo marango rino yonje kifocho no parkinga no tambula obaka obaka bwinkubiriza abantu bakore barimo kubera wonde mirimo jabo re mirimo jabura banyikire mu gukora amanyagange bampita Bosco Karugendo ebizibu kare nakuzina twina bizibu byamanyi twari twina ko ebizibu mbisere byo mabeganga se bana cyari meya naye katinje ruje waingira we Elias Rukwago Era babade bagama tuvuye mu makubo turimo kutambura naye naturwanira turi burungi tina mutawana ratsaba government tureke nafe tuyekorere kubanga tina yobona batsigera tujya kufuka babye batukora iki era tuyatwaniriza tuhagaranyo meya wa Ferod meya ayongera kuturwanira tukore mirimo jafe kubanga mirimo gino gitukora giye gitubesawo atefe tukorera makubo tutambura naye bwa bana batugobye tunaraga wati tuyina abana tubera mu Kampala tuni mu kuka babye Buto bamusira to bamusira na ikina cyakora katubuto ritari mu kunusuka kaga kare nabyo bitinyigirizamu yate kizibwe cyitoyine kirara fe bintu byafite tubyongeza ayo twatsaba singe bintu babisemu kandi bade tukora